bereye urumva bya bintu bikagaruka nyine yirengagize abantu bo muri iminsi kuntu naje kubibona ntabwo arebera umuntu no mu buzima busanzwe mu nshuti tugira tubana nazo za buri munsi ntabwo arebera umuntu mu isura z'icyiza yakoze ahubwo amurebera mu isura z'ikosa yakoze ntabasha gukosora ikosa akoze ngo ejo ngo amwigishe atazongera kurigwamo ahubwo ryakosa araryirengagiza amakosa akayabika akababira atatu agahita guta ku nzira akigendera Imana dukure ku nzira agahita abona ko ari kuri mubi hari akaririmbo nshaka ko turirimba kubw'agasuzuguro k'umwamikazi Vashiti havuyemo ibisubizo bya Esiteri w'umugore umwami Ahasuwerusi niwe warenganuye abayuda bose dufite imana hoya ntabwo tuvumika dufite imana abantu bafite imana ntabwo bajya bavumika Yesu yaratuvumuye uzi impamvu itumye ndirimba iyo ndirimbo urumva ikintu nabonye hari abantu benshi bajya babimbwira ugasanga umuntu azi ahahise hawe yego sha Korodi umuntu akaba yancaho akavuga ngo ko Korodina namukunze ni mu ntoki kubera ahahise hawe nzi kandi ntashaka kunterana imbere nkahita mvuga ngo uriya mugore ntiwamushobora uriya mugore ufite abana uriya mugore nkavuga ibibi byawe nirengagije ibyo byo muri kamere muntu ndabizi bibaho hari nk'umuntu umuntu yigeze kubaza hano mu kiganiro aramubaza ati se uriya mugore ubundi ni muntu ki wakuzanye kuri kamera kandi no kuza kwiwenda bita yarabigizemo ubushake atari impamvu zanjye zari zimuzanye yego ariko ahita amwumvisha uburyo ndi umuntu mubi mu buryo bushoboka kandi uwo muntu yaramfashaga ahita yumva ko ndi umuntu mubi nyine atakongera nyine kumfasha kandi nta muntu nagomera cyangwa nanahemukira wenda si ukwitaka si no kwigira mwiza kuko abantu benshi baranzi njya ngendana n'abantu benshi yasengana n'abantu benshi ariko abantu umuntu navuga ngo babaye baramubajije uyu mugabo bamubaza Mefibosheti bamumubaza barangije babaza umuntu bita Siba ngo ntawo mu muryango wo kwa Yonatani wasigaye ngo mugirire neza arangije yaravuze ngo ntawe arangije arongera aravuga ngo hari kagahungu kamugaye ibirenge ntago bari bamubajije ngo yamugaye ibirenge ntabwo bari bamubajije ntago umuntu ambajije ngo se uriya mugore mujya mukorana ibiganiro urumva ntabwo mbashije ngo uriya mugore mujya mukorana ibiganiro Egide yaseyo muri mu biganiro umubona ute ati ntabwo nshinzwe kuvuga ngo ngerekeho ngo uriya mugore buriya nubwo dukorana ibiganiro ni ikirara ntabwo mukunda gutya na gutya ntabwo biba bikwiye gusopanya abantu ariko muri iyi minsi kubera ko abantu bose navuga ngo ni inda nini yabaye mu bantu umuntu wese abashaka gukurura yiyegereza yishyira gukurura yishyira kumva ko ibyiza ari we byabaho byiza bitaba kuri Korodina kandi buriya yo uzarebe yo turi ku murongo gutya turi gusatira ibisubizo buriya hakavaho ugasunika uri imbere yawe nk'ubu nsunitse cyangwa se nkagusunika ukava mu nzira noneho hahita haza undi nawe agatambuka urumva iyo umuntu ari imbere nk'ubu ndi imbere yawe nkavaho hahita uhita uba uwa mbere inyuma yawe nawe hakaza huye ariko abantu ntabwo ukarangira wowe uvuyemo byego bikarangira ariko hari n'igihe nkusunika nzi ngo ugiye kuvamo ahubwo ugahita ugwa mu bisubizo byawe yego ibyo byose bijya bishoboka rero navuga ngo abantu n'abantu nje sinya ntinda ku bantu oya impamvu aka kantu nshaka kugatindaho ngewe ntabwo umugisha w'umuntu impamvu nshaka gutinda kuri aka kantu hari abantu umuntu asigaye akureba akakwanga Korodina nta kintu wamugize ariko ugasanga azahora ari umwanzi wawe kuko hari igihe urwanga kwanga ari rwo ruvamo ibisubizo byawe ni ishyari ariko ugujije abanzi benshi ubugwiza n'imigisha myinshi kuko impamvu mbikubwira hera kuri Baramu yanze ubwoko bw'Imana
arabuvuma aho kugira ngo abuvume ngo umuvumo bufate akabuhesha umugisha umuvumo w'ubusa ntabwo ujya uhama. Bigeze naho kwa Yonatani ukuntu yaje amusebya nk'uko bahora bavuga defo zacu aho kugira ngo bavuge ibyiza byacu, Dawidi hahise amusubiza ngo yego uwo niwe nshaka mugirire neza, atitaye ko yaramubwiye ngo yamugaye amaguru, atitaye ko yaramubwiye ngo nta kiza kimuturukaho, atitaye ko yaramubwiye ko ari umugore watawe, atitaye ko yaramubwiye havuka. Hari abantu batajya bita, aramubwira ngo kubwa se Yonatani munzanire mugirire neza. Umuntu uherutse kubona ikiganiro Pastor Claude aherutse kunkoresha avuga ko yamboneye umugabo. Umugabo yamuhamagaye mu kiganiro ngo ni umusore. Umugabo amuhamagaye mu kiganiro aramubaza ati se Sandrine na Claudine ukunda ninde? Ati nkunda Claudine cyane. Umugabo arangije Claude yaramubwiye ngo Claudine ko mukunda cyane akaba afite abana 5 warabimenye. Yego. Arangije umugabo arasubiza mu kiganiro ngo ibyo ni ibintu ngomba kubanza gukorera imibare. Ntabwo imbere y'Imana n'umuntu wamukunze ibyo ntabwo ari ibintu ujya gukorera imibare, ahubwo ni ibintu Imana yikorera mu bumana bwayo, ahubwo ikaba ariyo yikorera imibare. Urumva umuntu atinyutse akavuga ngo agiye gukorera abana banje imibare, kandi abana Imana ariyo yabampaye ikangirira neza ikampa umugisha w'abana. Umuntu yarangiza akaza muri generation yo kuvuga ngo aje kugira ngo antungane n'abana banje, ariko ari ku mibare. Nta rukundo rw'aba rurimo, nta urukundo rw'aba rurimo. Umuntu yagukunze abana 8 yaba gushakana, nta mibare yarebeyeho, ni 10 yaba gushakana. Hari nabo nzi bashakanye 5 bafite nabuzukuru, ahubwo hari umama wanje washakanye 5 afite nabuzukuru 2, ariko umugabo aramushaka kandi barakundana babanye neza. Rero kumbwira ngo uje mu bintu byanjye uzanyemo ibintu by'imibare. Imibare ko bayigira mu ishuri, we wajya kwiga imibare yo gutunga umuntu cyangwa yo kurera abana. Madamu Asiya ko yareraga imfubyi 30 kandi afite nabi iwe. Uriya mugore ni intwari, uriya mugore ni intwari. Mboneraho no kumushimira Madamu Asiya, Imana yo mu ijuru ijye mu mugisha mwinshi y'impande zose. Kuriya gufata abana b'imfubyi. Hari ikiganiro cye numvise avuga ukuntu hari abo yafashe akabasubiza mu miryango bitewe na situation abo bana uburyo bavuye mu miryango yabo bakajya mu buzima bwo hanze, kubera ko imiryango itari yishoboye bamwe, cyangwa se bakagirana n'amakimbirane n'imiryango. Ariko bamwe bagiye basubizwa mu miryango, ariko hari n'abandi akeneye kuba yafasha nk'imfubyi. Rero navuga ngo Imana imuha umugisha. Ni umuntu w'intwari kuba uri umugore w'umupfakazi, ariko ukarwana uharanira kujya imbere, kandi ugaharanira kubana utanabyaye. Buriya yanakikubiye agakura, ariko uriya mugore nta n'inda ninagira. Yakikubiye akavuga ngo nzajya ntunga abana banje bonyine gusa, ariko akavuga ngo reka nkorere n'umugisha. Ubundi kuboko kudatanga guhora gupfumbase kutarekura nta nubwo guhabwa, ariko iyo urekuye uranakira, ikiganza gihora cyakira. Rero navuga ngo uyu mubyeyi Imana imukomereza amaboko, kandi izamuha abatera nkunga nawe imuhe n'andi maboko yo kugira ngo agumize ageze ku muryango nyarwanda w'ibyiza. Hari ikiganiro cyemerutse kubona ku Isimbi. Ubundi tumenyereye yuko bakunda kuvuga ngo umugore n'umugabo. Hari naho twagiye tubibona umugore yabura umugabo agahita asubira hasi, ibyo yakoraga byose akabivamo, ugasanga abo yafashaga abana yarafite mu rugo agahita birukana. Ariko ikintu nshimira mama Asiya, hari abana yafashaga bo mu nzahuke afatanyije n'umugabo we. Abo bana ntiyigeze abata, ahubwo yarakomeje arabafasha. Hari n'abandi numvishe ejo bundi avuga ngo arimo arashaka baba ku mihanda. Hari abafitiwe mu rugo, hari abafashiriza ku mihanda, hari n'abo yasubije mu miryango yabo, hari noneho n'abafashiriza ku mihanda we akabasanga ku mihanda akabaha buri kintu cyose gikenewe. Yavuze ko hari n'abazajya asanga mu ngo muri famiye zabo, muri abo yafashaga. Uriya mubyeyi rero njya nsoma komanteri, hari abagenda bamutera imijugujugu ngo ni inda nini, ngo ni iki ntabwo byabura. Abo bantu niko bateye mu isi, tukiri mu isi dukomeje igihe mu ntambara. Ntabwo rero abo bantu babura, ntabwo azabura bamuvuga nabi, nta nubwo azabura bamuvuga neza. Igice kimwe cyose kiragendana. Rero ntabwo Imana igimuha umutima wo gukomera. Maze uzi ko Yesu yaje mu isi
akajya agendana n'abantu uko agendana nabo ntibamwemere. none se bigeze bamwemera? none nababwiye ibintu bikaba bakavuga ngo kariya ni kagahungu ko mubabaje pfiriye ko mubabaje pfiriye ko kwa Yosefu. Hari igihe ahantu tuvuka hatuma ibyo tuvuga bitemerwa, ibyo tuvuga sha bitemerwa, ariko njye nsigaye mbwira Imana ngo ituremere ikibemeza. n'ubundi nibyo Imana igomba kuturemera ikibemeza, kuko hari igihe ugenda ukabwira umuntu agatangira ngo nkuriye aravuga iki, ari umugore utagira umugabo. Wabwira umuntu akavuga ngo nkuriye aravuga iki, aba mu nzu itariye, aravuga icyo aba mu nzu y'inkodeshanyo, ugasanga aravuga iki byaramucanze yirirwa kuri kamera. Hari n'igihe ugiye kubwira umuntu ikintu gifatika agatangira ngo nkuriye aravuga iki. Imana ituremera ikibemeza, ari nayo mpamvu nkomeza mbwira mama Asiya nakomere nawe Imana ikomeze imuremere ikibemeza, aho yafashaga abana 30 ahubwo imuremere ikindi kibemeza yuko ari Imana ibasha kumuhagararaho ikarinda ijambo baba banijana. Dushimira abantu bakomeje kugira icyo bakora, bagomeje gufasha ari abana b'imfubyi, ari abapfakazi, Imana ijye ibaha umugisha, n'abatari abapfakazi abakene bakeneye ubufasha, Imana ijye ibaha umugisha, kuko Imana niyo itanga kandi yiguhaye nawe ugatanga irushaho kukongerera. Nagiye mbona Imana igenda igirira neza abantu, kandi Imana igenda ihindura ibihe. Hari igihe njya mbibona nkibaza ubundi ubu ngubu ejo nuko wari umeze, none hacu haruta ejo hashize. Uko byasa kose Imana iri mu kazi, uko byasa kose Imana irakora, Imana iratabara. Tugirire Imana icyizere kuko Imana yacu ni nziza kandi Imana ni umukozi w'umuhanga. Wowe ucitse intege, waba uri umugabo ucitse intege, ntago buriya abagore bajya bavuga ngo kubera iki ngo abagore ngo ari twebwe twihuza kuri kamera ngo tukaza kurira, ngo tukaza ngo kurira, ngo tukaza ngo kugaragaza amarangamutima. Abagabo nabo njye usanga hari abagabo bindushye, hari abagabo barushye, hari abagabo baremerewe. Hari nk'uguhamagara avuye hano inyuma ya kamera akavuga ngo wowe wavuze biriya njyewe meze gutya, cyangwa akakubwira ngo nibe nawe ushoboye kubivuga inshuti yanjye, afite agahinda n'umubabaro. Navuga ngo bagabo namwe mujye mukomera kandi musenge, naho ngaho Imana yahagusanga. Hari aho Imana igikura abantu. Hari abagabo barushye, hari abagore barushye mu cyiciro, hari abakobwa bafite uburushyi, hari abagabo hari abasore bafite uburushyi barushye, akibaza ngize imyaka 40 nta n'inkwano nabona, sinabona uko nsaba, sinabona uko nkwa, sinabona uko nshaka, akahora nawo mu buzima bwo kwizenguruka. Ariko ubutani tugaruka tuzaguvuge ku kintu cya karande ni ikintu kibi, kandi karande naje gusanga ari ikintu gikurikirana umuntu kikagukurikira. Karande zo mu muryango zikakukurikira zikakuzenguruka, ukabaho mu buzima bwa karande. Ariko tuzabwira abantu ikintu cya karande n'uburyo tugomba kwitwara, n'uburyo tugomba gusenga kugira ngo Imana idukureho karande. Mwakatinga ko imvura iri kutunyagira, imyenda yatose. Yego, hari akajambo numvaga nshaka kubwira abagabo. Ariko menyikunda abagabo. Abagabo ni beza. Abagabo ni beza. Korodi ndakubwira impamvu abagabo ari beza. Uzanyereka umugabo mwari mwagirana amakimbirane icyumweru kigashira ayo makimbirane nta n'umugabo ndabona ugira ishyari. Abagabo ni beza. Umugabo icyadashoboye kugufasha ntabagishoboye, nta nubwo yongera ngo ajye kuvuga ngo uzirunaka. Oya ntagahindukira ngo ajye kuvuga. Abagabo ushobora kuba wicaye ku irembo ryo kubwirwa ngo uriya yataye urugo cyangwa baramutaye. Ushobora kuba uri ku musozi wo kubura amafaranga, ushobora kuba uri ku musozi, umusozi wicayeho muri aka kanya ni wowe uwuzi. Ariko igihe kimwe umugabo mwiza njya nkunda, ndamukunda uriya mugabo wari wicaye ku irembo, Morodekayi yicaye ku irembo, hahandi yarasuzuguwe. Wari wahura n'umuntu akagusuzugura nk'uko Hamani yasuzuguye Morodekayi, ashinga igiti. Amaze gushinga igiti ashaka kukimumanikaho, ariko umwami arangije arabaza ngo ninde wangiriye neza. Nawe Imana ikwibuke. Imana yibuka abagabo, yibuka abagore, yibuka abakobwa. Nimero 0783 70 275 783 275. 078
773 yego wowe wumva urushye uremerewe ngwino tukuganiriza.